Ibyiza kuri mwese wakurikiye televiziyo Rwanda twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza mu mwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye njye ndi Gloria Mukamabano ndafatanya amakuru na Fideli Iriza Imbuto reka tubabwire ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame uri i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari yagiranye ibiganiro n'abayobozi batandukanye byibanze ku bufatanye mu kurwanya ibibazo bitandukanye byugarije isi ni mu gihe rero kuri wa gatanu muri murwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hatangiye ibikorwa bya Rwanda Day ku nshuro ya 11 Pasco Buhura Perezida Paul Kagame yakiriye anagirana ibiganiro n'abasenateri babiri bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mike Rounds na Chris Coons ni ibiganiro byagarutse ku bufatanye mu nzego zinyuranye hagati y'ibihugu byombi ndetse n'ingingo zindi zireba karere u Rwanda ruherereyemo ndetse n'isi muri rusange Perezida w'u Rwanda kandi yanahuye na Minisitiri w'Intebe akanaba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani aba bombi baganiriye ku bufatanye hagati y'ibihugu bya Qatar n'u Rwanda mu nzego zitandukanye kuri uyu munsi wa mbere wa Rwanda Day ibera i Washington DC umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hateganyijwe ibiganiro byibanda hanini ku bucuruzi n'ishoramari ndetse n'urugendo rw'imyaka 30 rw'u Rwanda mu kwiyubaka bushya n'iterambere muri rusange ni ibiganiro biri bugirwe mu ruhare na bamwe mu bayobozi muri guverinoma y'u Rwanda abayobozi b'ibigo n'izindi nzego mpuzamahanga abashoramari ndetse n'ibyamamare mu rwego rw'imikino kimwe n'ubuhanzi baraba barebera hamwe bimaze kugerwaho mu Rwanda ibikenewe kongerwamo imbaraga n'uruhare rw'abanyarwanda baba mu mahanga n'abandi bafatanyabikorwa mu rugendo rw'u Rwanda rw'iterambere Pasco Buhura Televiziyo Rwanda aho bamwe mu banyarwanda bari i Washington DC bitabiriye Rwanda Day batugaragarije imba mutima zabo ndishimye cyane kuba naje muri Rwanda Day 2024 naje nturutse muri Indiana Granger Indiana specifically happy Southland area ndanezerewe cyane rero kubana namwe hano ni by'agaciro i Rwanda Day twari tuyikumbuye cyane ko ndi no mu bantu twafatanyije n'abandi mu gutegura iya mbere yabaye Chicago I mean ya mbere yo muri USA so ni ibintu bikomeye cyane kuri twe kubona twongeye kubabona ejo cyangwa ejo bundi mbashije kufata ijambo nkagira icyo mbwira umukuru w'igihugu namubwira ko nezerewe cyane ko twishimye ko yongeye kugaruka kubana natwe kandi ko tumukunda cyane ko tumuri inyuma ijana ku ijana ko twakakwifuje ko Imana yamuduha imyaka yose ikimufite kuri iyi si ni ukuvuga ngo Rwanda Day ije mu gihe kinini twari tumaze igihe tuyikumbuye mu gihe muri 2019 nagize amahirwe yo kwitabira indi Rwanda Day igihe twagize mu Budage ariko icyorezo cya Covid gituma tudahura tena tubishimira Imana tubishimire n'umukuru w'igihugu kuba yashoboye kutwemerera kuza no kudutegura iki kintu kitaba handi iki ni ikintu tubona gusa mu Rwanda tutashobora kubona mu kindi gihugu yaba muri Kenya yaba muri mu Burundi cyangwa he muri East Africa ntanu kiba cyangwa si Burayi u Rwanda rwonyine nicyo gihugu gitanga opportunity ku bantu b'abanyarwanda ubwo ni umunsi duhura twese ikintu cya mbere rero mbona muri Rwanda Day ni ugushima impamvu nashima iki ni kuvuga nashima manda perezida wacu nyakuba perezida Paul Kagame amaze tukareba ibintu tugeze u Rwanda rumeze nk'iburayi turi buraya turimo turarahura ubwenge ntabwo tuje gusigara iburayi navuye muri Poland kugira nze muri Washington hano ndasubira Poland kujya kurahura ubwenge buzagira icyo bumara igihugu cyacu so icyo nabona navuga ku munsi wejo cyangwa se ejo bundi ngize icyo nabwira president nyakuba president wa Republika namubwira nyakuba president mwarakoze kandi muzahore mudukorera nkuko mwikorera muri ababyeyi igihugu kishimira sindabona umu president abantu bose bakunda nkana turabakunda ni 166 ku ijana ntabwo ari 100% birarenze no kuvuga yuko murashoboye muri kitegerezo muri twabwa ko ari muri nkamera urubyiruko rwirebamo rukabonejo hazaza kandi turishima yuko mwatwemere ko muziyamamariza manda yindi itaha tubemereye kuzabatora birenze urugero kandi tubyishimiye kandi namwe tubasaba igihe kirekire cyo kutuyobora mutuyobora n'ubuzima bwiza n'igihugu cyiza cyacu giterwe murakoze cyane
nitwa Gisubizo Gaëlle abandi umwe muri ba rwiyemezamirimo bato barimo ikoranabuhanga nyoboye ikigo cyitwa Dope Initiatives nitabiriye Rwanda Day ariko ikintu tuzahura cyane cyane nka ba rwiyemezamirimo n'abashoramari ariko nanone hari n'urubyiruko rwiga mu mahanga biga ubumenyi tudafite mu Rwanda dushaka ko batanga umusanzu wabo mu kuza kubaka u Rwanda bitewe n'ikerekezo cy'igihugu cyacu kubaka ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga. N'urubyiruko rwo mu karere ka Rulindo rwize imyuga inyuranye ruravuga ko bashimira ngo ubuyobozi bw'igihugu bwabo bakiye agaciro k'akarere kagezweho kabafasha kwiteza imbere ndetse no kongera ubumenyi mu byo bakora. Reka tubibaze Robert Byiringiro. Ako gakiriro k'akarere kubatswe mu murenge wa Base gakorerwamo n'urubyiruko ibijyanye no gusudira ububaji ubukanishi ndetse n'ikinamba cyogerezwamo ibinyabiziga. Urwo rubyiruko ruvuga ko gukorera ahantu hajyanye n'igihe byabafashije kubona abakiriya no guca akajagari bakoreragamo mbere. Aka gakiriro kari kudukemurira byinshi. Tukiri hari aho twakoreraga mu kajagari amafaranga gazaga atari ibintu biri neza cyane. Ariko aho twimukiye hano ngaha cyambere kiri kubona dufite isuku hari hatwakoreraga mu ntuza mwivumbi. Buri muntu agera ahantu abarizwa urebye abakire badusanga aha ngaha buri muntu agera aho abarizwa baza bose nk'uko twari mu kajagari nta bakiriye twagiraga nta n'umuntu bayizeraga baravuga ati se twaguha ikiraka dushingiye kuki utagera ahantu barizwa ariko nizere yuko ubu ngubu agakiriro kadufashije byinshi cyane. Agakiriro kuva twakagiramo twahuye n'ababazi bagenzi bacu aho tugenda twungurana ibitekerezo twungurana utuntu n'utundi kuko hamwe wasangaga dufite ibyo dukora twihariye n'abandi ugasanga hari ibyo bafite bakora bihariye ako twabihurize hamwe dukora ibintu tugenda twungurana ubwenge n'ubumenyi. Ni agakiriro gafite icyumba bamurikiramo ibyo bamaze gukora byiganjemo ibikoresho byo mu nzu ndetse n'ibindi. Muri ako gakiriro kandi usanga hajemo n'abaturage baje kwaka serivisi no kugura ibimaze gukorwa n'urubyiruko. Gukanikisha urumva rero ntago ukiguhiga umuntu ugukorera ahubwo bafite teri bakoreraho tubasangaho. Urumva natwe byaratworohereje kuko twarashakishaga bamwe nta telefone ariko ubu ngubu uraza ugakenera ubonye wese wumva ukeneye akagukorera imodokari kagendera ku gihe. Leta y'u Rwanda turayishimira kuko yadutekerejeho ibona kuri basarano ari gutera imbere ibona ko hakenewe n'agakiriro. Urabona kuba turi gukanikisha aha ikinamba kiri hano inyuma ni ukuva mu igaraje uhita ujya mu kinamba. Urubyiruko ruvuga ko mu mezi arindwi ashize batangiye gukorera muri ako gakiriro ari ikimenyetso cy'imiyoborere myiza bashimira ubuyobozi bw'igihugu. Ubuyobozi bw'igihugu tubushimira yuko bwadushyize ahantu heza bukadufasha kwiteza imbere bukatwubakira n'agakiriro kugira twese tuze tubahurira hamwe muri rusange dukorere dufite umutekano. Turashimira Nyakubahwa Paul Kagame watwitaye akatwubakira aka gakiriro. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze busaba urubyiruko gukomeza kugana aka gakiriro nk'uko byemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Base Shaban Jean Claude. Urubyiruko rwa kuri Base rwo rufite amahirwe atandukanye n'indi mirenge iri muri aka karere. Aka gakiriro baze bakabyaza umusaruro bagende bijye tekinike baze babyaza umusaruro aka gakiriro twabonye mu by'ukuri ni amahirwe abaturage ba Base babonye. Ariko gusa si n'aba Base gusa ni agakiriro k'akarere ko naha ngaha kari n'uwava mu wundi murenge kaza. Agakiriro k'akarere ka Rulindo kubatswe hano kuri Base kugeza ubu gakoreramo urubyiruko rusaga ijana. Ni agakiriro gafite ubushobozi bwo kwakira urubyiruko rurenga 300. Robert Byiringiro, Televiziyo Rwanda mu karere ka Rulindo. Naho bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyagatare bafite ibikorwa bitandukanye birimo iby'ubuhinzi n'ubucuruzi baravuga ko bakomeje kwangirizwa n'ibitera biva mu ishyamba ry'imikinga bikaza kubangiriza. Baravuga ibi mu gihe hashize icyumweru hashyizweho itsinda ry'urubyiruko n'itsinda rishinzwe gucunga izi nyamaswa. Reka tubibaze Manzi Claude. Ibitera rwose bitumereye nabi ko biratwira. Nsengeremye Xavier ni umucuruzi ukorera mu mujyi wa Nyagatare. Nsengeremye avuga ko mu myaka isaga ine amaze acuruza ngo hari igihe ibitera biza muri iri duka rye bikangiza ibyo acuruza.
Ibi kandi nibyo ahuriyeho na bagenzi be bakora ibikorwa bitandukanye birimo n'iby'ubuhinzi. Biratwiba, biradutungura, bikaza bikadutwara imineke, bikadutwara imigati, bikadutwara amandazi, buri kimwe cyose biraza bikangiriza bikagenda biduteye igihombo gikomeye cyane. Bigaterura indobo y'amagi, indobo y'amandazi, bikanyangiriza inyanya, ibintu byose mbese byaratujengereje. Umuntu uhinga cya giti cyo kuvuga ngo nicyo mu rugo ngo wenda cy'imbuto cyo kuba kibona cyakwera akagisoromera wenda nk'umwana, ahubwo usanga iteka iyo cya giti kigiye kwera usanga igitera kiza kikangiza za mbuto yaba zitaranera, ntabwo zigomba kuba zahiye, ahubwo zica n'ututeja nyine tukiri dutoye, ugasanga igiti mu by'ukuri nta kikiraho ngo ntacyo kimara. Mu gushaka umuti w'iki kibazo, hashize icyumweru mu nkengero z'ishyamba ry'ibiti by'imikinga bikikije umugezi w'umuvumba ari naho ibi bitera bituruka, hashyizwe itsinda ry'urubyiruko rishinzwe gucunga no kurinda ibi bitera ngo bitangiza ibikorwa by'abaturage birimo n'iby'ubuhinzi. Ni urubyiruko rw'abakorerabushake rwashyizweho ku bufatanye n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare n'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere. Impuguke mu kwita no kurengera urusobe rw'ibinyabuzima Manishimwe Ange avuga ko kurinda izi nyamaswa bishoboka, ariko kandi ngo hari bikwiye kwitabwaho mu kubikora. Kubera ko kura gusanga inyamaswa zo mu bisanguye zisa nabo ziba zifite icyo nakwita amamikorobe menshi ndetse n'amavirusi, ni na mpamvu ntekereza ko nanone n'abo bantu bagombye no kuba bafite n'ibikoresho byabugenewe, haba imyambaro, haba yenda icyo nakwita nk'udupfukamunwa cyangwa no gupfuka amazuru, cyangwa se haba n'icyo nakwita nka helmeti kurinda umutwe wabo, ariko hakaba n'ukundi kuntu nyine mu by'ukuri baba bagomba kuba bafite ibikoresho byabugenewe kugira ngo icyo kibazo bagikemure. Nifuza ko na leta inteko ishinga amategeko yagombye kuganira cyane kuri iki kibazo cy'inyamaswa zigiye ziteje ibibazo mu mijyi itandukanye yo mu Rwanda, harimo nk'umujyi wa Nyagatare ndetse n'umujyi wa Huye. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Gasana Stephen avuga ko kuba harashyizweho iri tsinda atari umuturambye, ngo ahubwo ni ukugoboka abaturage mu gihe bagishakisha umuturambye bafatanije n'izindi nzego nkuru z'igihugu bireba. Ni uburyo bwo kuvuga ngo igihe tutaragera ku gisubizo kirambye reka tube dukoresheje ubu buryo, kandi hari icyo burimo bumara. Ariko ku bufatanye n'inzego zitandukanye za leta, karere, ubuyobozi bw'intara, izindi nzego za leta, RDB, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere, reba n'iby'ubukerarugendo, ari ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije cya REMA, turimo turafatanya kugira ngo tubone ko tuzagera ku gisubizo kirambye cyo kugira ngo izi bitera bibeho katabangamira nyera abaturage kubangamira nabyo bitabangamiye abaturage. Ibitera biri mu nyamaswa ziri ku rutonde rw'inyamaswa zitarindwa, ariko kandi ibi bitera biza kwangiza ibikorwa by'abaturage biba mu ishyamba ry'imikinga riri kuri hegitari zisaga 600 rikikije umugezi w'umuvumba. Manzi Claude mu karere ka Nyagatare. No mu karere ka Rubavu hari abaturage bavuga ko ingorane bari guhura nazo mu gihe bagiye kumenyekanisha cyangwa se kwishyura imisoro, ngo nyinshi zifitanye isano no kuba impinduka zakozwe nta makuru menshi bazifiteho, none bakaba basaba rero ikigo cy'imisoro n'amahoro ko cyazisobanura birushijeho. Reka tubibaze Faraji Niyitegeka. Nk'uko biherutse gutangazwa n'ikigo cy'imisoro n'amahoro, hari imisoro yavuguruwe indiragabanywa kuri bamwe mu batuye akarere ka Rubavu, bavuga ko nubwo izo mpinduka zakozwe bumvise bazivuga ariko batasobanukiwe neza ibyazo. Turasaba ubuvugizi bakanadusobanurira impamvu ibintu byiyongereye, ubuciro, ibiciro by'ubutaka bwiyongereye, kandi nta kindi kintu umuntu yigeze yongera kubukorera. Ubwo bukangurambaga ntabwo bwakozwe kuko ibyo bakoze batubwiye ko ari promosiyo bazanye ku murenge. Byakabaye ngombwa yuko babizana mu mudugudu, ba mudugudu bakatwigisha n'abamutwara sibo kugira ngo tumenye ibijyanye n'umusoro w'ubutaka. Abadasobanukiwe ntabwo ari abazivuga gusa, ahubwo n'abarebwa nazo igihe bagiye kwishyura imisoro bagaragaza ko bari gutungurwa no kubwirwa kwishyura amafaranga y'umusoro ahabanye n'ibyo bamenyekanishije bitewe n'umusoro bishyura. Ucuruza ubucuruzi bwa mobile money, twasoraga 600,000 ku mwaka, none badukubiye inshuro 10 tuzajya dusora 60,000. Noneho harimo bamwe bari kwishyura 20,000 bazajya bishyura 30,000 ku mwaka, abandi nabo ngo ugasanga bishyura ngo 60,000. Kibazo twese twese twari akazi kamwe dukora kubera iki bamwe babahaye 30,000 abandi bakora 60,000. Nashyize 4,500. None kuri uyu munsi mendi kwishyura muri sisiteme ngo transibiza ariko bari kumbwira ngo byidubuye unatanga 9,500. Hari aho nasoreraga 70,000 aho ntuye, none imisoro nagiye kudekarara bansoresha 39,000. Abakunze gufasha abasora bakorera muri serivisi z'irembo nabo bavuga ko ibibazo abasora bari guhura nabyo
babibona gusa ngo ntacyo kubasobanurira bafite ujya gusa ugasanga umuntu niba ari kugihembwe bamuciye amafaranga 2015 yatangaga amafaranga 600 yaza kubikubazuka ukuntu umusobanurira ikigo cy'imisoro n'amahoro gitanga ibisobanuro kuri aba basora bibaza ariko haramutse hari ikibazo cyihariye gihari bakongera bakagisuzuma umusoro w'ipatate nawo waravuguruye kuko wasangaga mu byukuri abantu bafite ubushobozi bunini cyane batanga umusoro ungana w'ubushobozi butoye hanyuma hari ikindi cyiciro kimwe abacuruza mobile money abandi bafite ubucuruzi butoya n'abantu batanditse ku musoro ku nyungu mu by'ukuri babandi bafite igicuruzo rusange kirimo 2 miliyoni 200 abo ngabo itegeko ryateganyije yuko ukorera ahantu hafatwa nk'umujyi wazishyura 60,000 ku mwaka hanyuma abakorera hafatwa nk'icyaro bo bishyura 30,000 mu by'ukuri itegeko riza riri muri rusange hakaba wenda aboregeraho ingaruka mu buryo bizamuka abandi bijya hasi ikintu abanibona hari ikibazo mu buryo ukurikira kibangamiye abantu benshi ariko abarishyizeho baje kwicara bakarisuzuma bakaba bareba niba bakongera kurivugurura imwe mu misoro abaturage bavuga ko ikirimo urujijo mu myishyurire ni umusoro ku mutungo utimukanwa aho wari hagati ya 0 n'amafaranga 300 kuri metero karimwe ugashyirwa hagati ya 0 n'amafaranga 80 ku musoro w'ipatanti ikigo cy'imisoro n'amahoro ubwishyu bwawo itariki ntarengwa ntikiri 31 mutarama 2024 hongerewe igihe cy'iminsi 15 bitewe n'imbogamizi abasora bagaragaje ko bari guhura nazo Faraji Nitegeka mu karere ka Rubavu hari abahinzi bahinga mu gishanga cy'urushoka icyo kikaba kiri mu murenge wa Huye aho ni mu karere ka Huye bavuga ko igishanga cyabo ngo cyangijwe n'ikorwa ry'umuhanda Huye Nyaruguru abahinzi bavuga ko abashinwa ngo bakora uyu muhanda barundaga itaka hafi y'iki gishanga kuri ubu rero rikaba ryara ridutse ryirunda muri iki gishanga ibigori inyanya byose byarenzweho dore cyatanzwe n'uriya musozo ni igishanga cy'urushoka kiri mu karere ka Huye mu murenge wa Huye mu kagari ka Muyogoro abaturage bavuga ko bangirijwe n'ikorwa ry'umuhanda Huye Nyaruguru aho barundaga abashinwa barundaga itaka bakora umuhanda werekeza mu karere ka Nyaruguru uyu muhanda rero aho barunze itaka rikaza kuba ryamanuka rikangiza igishanga kigasiba aho abaturage bahingaga imyaka yabo baratubwira uko byagenze igitaka abashinwa aho bakimennye twaberekaga impungenge z'uko tubona kizasiba umubande wose barangije batubwira ko nibamara kubaka kuhamena itaka bazubaka urukuta ruzatuma umubande utangirika none umubande reba ukuntu baye hose birinze birangira nta rukuta bahashyize hari saa 5 z'amanywa tujye kumva twumva ikintu kiraturitse nk'igisasu turebye tubona ni igihataka abashinwa barundaga hariya bakora uriya muhanda ubwo dusanga imyaka yose imyumbati urutoki ibigori inyanya byose byarenzweho abaturage baravuga ko batewe igihombo n'iyangika ry'iki gishanga kubera ko ariho bakoraga ibatunga umunsi ku wundi rero bakaba bafite icyifuzo yuko leta yagira ikibafasha nk'ubu nari mafite imyumbati yeze ubu imyumbati ku isoko ikiro kiri kugura 800 nazaga nkakuramo mikeya nkinika nkabona nibyo biro bingaha abana bakarya basabaga rero ngo mutufashe muduhe ubuvugizi abashinwa babashe kutwishyura ibyacu byangijwe umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege aravuga ko ubuyobozi bw'akarere bugiye kureba kampani yubakaga uyu muhanda y'abashinwa kugira ngo barebe icyo bafasha aba baturage cyo dushishikariza abahinzi cya mbere ni uko bafatanya nabo mu bikorwa byo kurwanya isuri mu nkengero z'igishanga ariko noneho n'abakora umuhanda nabo ikibazo baraberetse aho hose itaka ryagiye riba rishyirwa ku nkengero z'umuhanda habaho ibikorwa byo guteramo ibiti n'ibyatsi byo kugira ngo ubutaka bufate ibyo ngibyo bitatu birimo ubuyobozi bwakoze ariko n'abahinzi no gukomeza gufatanya nabo iki gishanga abaturage bahingagamo imyaka itandukanye irimo imyumbati ibitoki ibishyimbo n'indi itandukanye ariko kikaba ari igishanga bari baratijwe na leta kuri ubu nta bwishingizi bari bafite abishyuza ingurane ni abahinzi bagera kuri 45 Clema Karambizi mu karere ka Huye abatuye mu karere ka Nyagatare by'umwihariko abayobozi b'amadini n'amatorero baravuga ko gushyira imbaraga mu nyigisho z'isanamitima ngo ari kimwe mu bifasha komora ibikomere byasizwe na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda twagire tumwe nk'uko
Basoje inyigisho zisa na mitima harimo bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 n'abagirokotse muri uru rugendo rwatwaye amezi arenga atanu wabaye umwanya wo kwicuza gusaba imbabazi no kuzitanga mfuye kwita Saidi ukomoka mu karere ka Gisagara mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi yagize uruhare mu kwica musaza wa Beatrice Akimana ariko inyigisho zisa na mitima zatumye bongera kuba umwe ninjira hangaha mu isa na mitima ndiga barenyigisha numva rwose ndabohotse numva gize ikintu cyo kujya kumureba ngo nabampe imbabazi ndagenda fata akanya ndagenda njyana n'umwarimu twari turi kumwe ngeze wisanga nyiteguye sanga rwose ni umubyeyi mwiza abanyakira hamwe na mama we turaganira sara bavandimwe arongera imbabazi bwo kubera ko nari narize mu isana mitima kuko yaramaze kunsaba imbabazi yaje kunsaba nkabona nawe yigomwe agatekereza kuza kuzinsaba ngo nyine narazimuhaye kuko yaratize yaratekereje ko agomba kuza kuzinsaba. Ibikomere jenoside yakorewe abatutsi yasize byatumye hari abiyumvisha ko gutanga imbabazi kubabahemukiye ari ikizira ariko inyigisho zisa na mitima zabaruhuye imitima ntabwo nari bubabarira ariko zino nyigisho nizo zatumye numva nkwiye kubababarira hanyuma rero nkumva ko n'abantu bakwiye kumenya ukuri yuko badakwiye gushyira abantu mu gatebo kamwe. Uru rugendo rw'isa na mitima kandi rwatumye abahemutse bagira imbaraga zo kuvuga ibyo bakoze bagabwiye bite bugasabwa ibyabo data ari ubiyoboye gusoza izi nyigisho zisa na mitima byabanjirijwe n'amahugurwa y'iminsi ibiri yahawe abashumba bo mu itorero ADEPR mu karere ka Nyagatare ndetse n'andi madini n'amatorero ku ruhare rwabo mu kubaka ubumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda. Umushumba mukuru w'itorero ADEPR mu Rwanda Ndayizeye Isaie avuga ko izi nyigisho zizagera kuri benshi rero nk'uko babitanze mu icyifuzo ko bigera ahantu hose twanasoje n'amahugurwa n'inyigisho n'ibiganiro byo gufasha abantu bagiye gukomeza izi nyigisho naho zitaragera kuko twabonye ko ari ibiganiro ari inyigisho ari ibikorwa bikenewe mu gusana umuntu w'imbere mu isana mitima mu komorana ibikomere kugira ngo dukomeze dushimangire urugendo rw'ubumwe bw'abanyarwanda. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage Murekate Juliet bavuga ko usibye itorero ADEPR ibikorwa nk'ibi byo gutanga inyigisho zisa na mitima bikwiye kugera no mu yandi madini n'amatorero. Mu butumwa rero twabahaye dukomeza no kubaha nuko dushishikariza ihuriro ry'amadini ndetse n'amatorero ko bose batera ikirenge mu cya ADEPR tugafatanya twese tukagira uruhare mu kongera kugira umuryango ubanye neza, umuryango utarangwamo amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside, umuryango usaba imbabazi, umuryango utanga imbabazi kugira ngo habeho bwa bumwe n'ubudaheranwa noneho abanyarwanda dukomeze twunge ubumwe. Kugeza ubu itorero ADEPR mu Rwanda rifite abafashamyumvire barenga 200 mu gihugu hose bahuguriwe gutanga inyigisho zisa na mitima. Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare. No mu gihe mu karere ka Burera hari abaturage banyotewe no kubona amazi meza mu duce batuyemo, ubuyobozi burabizeza ko hari umushinga mugari w'uruganda rw'amazi rugiye kubakwa vuba muri aka karere bikazafasha mu gukemura iki kibazo. Ari Muhirwa. Abatuye mu kagari ka Ndago mu murenge wa Rusarabuye bagaragaza ko bafite ikibazo gikomeye cyo kutagira amazi meza muri rusange, gusaba gaca umurongo ku rwunge rw'amashuri rwa Ndago narwo rwugarijwe n'iki kibazo. Ingezi irarwegeye, urabona iri hano hepfo muri metero nka singahe irarwegeye. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo habaye nk'akazuba haba nk'igihe mu bigega gasizemo bagashoka ingezi koko. Kiraduhangayikishije nk'ababyeyi kubona wohereza umwana ku kigo cy'amashuri uko umwohereje yo kugira ngo ashe gufata amasomo niyandura za nzoka ntabwo azaba minisitiri nango ntabwo azaba depite nango ntabwo azaba iki. Iki kigo cya Ndago dufite ikibazo cy'amazi, iyo imvura iguye abana bakoresha siterine y'ibigega, noneho nko ku gihe cy'izuba cyagira bakajya kungeza. Basaba ko bakwegerezwa amazi meza bagahera kuri iki kigo cy'amashuri cya Ndago kuko byarinda abana babo kurwara indwara ziterwa no gukoresha amazi mabi. Ariko hashoboye kuboneka intumbi z'agahunda y'ingufu nyinshi, hari umugezi bakogota noneho bukaba rwazamura amazi ku kigo cya Ndago gakahagera. Ubwo rero turi gusaba ubufasha ku buryo bakora imiyoboro amazi akagera ku ishuri abana bacu bakanywa amazi meza. Nubwo hari ikibazo cy'amazi mu bice bimwe na bimwe by'akarere, amashuri afite umwihariko
kw'abafite abana benshi nk'uko byagarutsweho na Alphonsine Mukarutwaza umwe mu bayobora amashuri muri aka karere ubwo yari mu nama y'igihugu y'umushyikirano ya 19. Ariko nyakwa Perezida wa Repubulika dufite ikibazo mu karere kacu ka Burera cy'amazi meza adahagije aho dufite amazi macye twa dufite ibigo bigera kuri 40 mu bw'ijana 38 bidafite amazi meza ndetse tukagira n'umurenge udafite amazi meza mudufashe tukabona amazi meza nyakwa Perezida wa Repubulika byadufasha kunoza isuku kurwanya indwara zikomoka ku mwanda imirire mibi ndetse n'igwingira ry'abana. Murakoze nyakwa Perezida wa Repubulika. Ubuyobozi bw'akarere ka Burera hari icyo bwizeza aba baturage banyotewe no kubona amazi nk'uko bisobanurwa na Mukamana Sorine umuyobozi w'aka karere. Dufite ibigo by'amashuri binyuranye bitagira amazi ariko mu gihe tutegereje yuko baduha hari uruganda rw'amazi biteganywa kubaka mu gihe cy'umwaka n'igice hagati y'umwaka n'igice cy'imyaka ibiri twumva yuko ari ikibazo twagejeje ku buyobozi bukuru bwa WASAC groupe baranabizi kandi hari n'imiyoboro y'amazi yindi irimo kongerwa nka Kaburu de Vision imiyoboro w'amazi bagiye kubaka kuri kilometero 41 mu murenge wa Gatebe uzahuza Gatebe mu gice cya Gatebe Ruhunde na Bungwe ndetse no muri Butaro hari n'ahandi hose bizahagira ntabwo byahita bihagira ahangaha ariko turabitekereza ikibazo kizwi uruganda rw'amazi numara kubakwa rwose ikibazo cy'amazi kizakemuka mu karere kacu kwa Burera. Kuri ubu akarere ka Burera kari ku ijanisha rya 53 mu kwegereza amazi meza abaturage nubwo bwose kavuga ko umurenge wa Rugenga bari wose nta amazi meza ugira. Ari Muhirwa mu karere ka Burera. Televiziyo Rwanda ikomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni mu buryo burambuye. Abayobozi b'ibigo 33 by'amashuri bicungwa n'itorero Anglican Diocese ya Shyogwe bo barasabwa gufatanya n'izindi nzego mu kuzamura ireme ry'uburezi. Ibiganiro bahawe biragaruka cyane ku cyakorwa mu gukuraho imbogamizi zikibangamiye ireme ry'uburezi. Basinye n'imihigo ikubiyemo ibyo bagomba kugeraho muri mwaka w'amashuri, harimo kuzamura ikigero cy'imitsindire y'abanyeshuri mu myigire isanzwe kugeza no mu bizami bisoza ibyiciro byose, gutoza abanyeshuri imico myiza n'imyifatire iboneye, gufata neza inyubako z'amashuri no kubungabunga ubutaka. Umuyobozi w'ishuri nderabarezi rya Muhanga Mukabatesi Jeanne d'Arc avuga ko kugira ngo bese neza iyi mihigo batoza n'abanyeshuri gukorera ku mihigo ubwabo, bakatwereka uburyo iryo shuri ryabo rizatsinda, uburyo bazafasha abana bagaragara ko bafite intege nkeya mu myigire bakabazamura. Tukababwira tuti muri iri shuri ryanyu umunyeshuri wa nyuma ko afite amanota 58 byagenze bite? Kandi mwarimu aravuze ko uwabo wa nyuma nibura yagira nka 65. Mureba aho byapfiriye mwongere mwisubireho. Ha handi abanyeshuri babonye hari umwarimu ufite intege nkeya baratwandikira ibaro bakatubwira bati mutuganiririze uyu mwarimu turabona atarimo kudufasha nk'uko bikwiriye. Icyakora Pastor Nshimye Mukiza Olivier umuyobozi wa groupe scolaire Gahengeri mu karere ka Ruhango ashima ko leta irimo gutanga umusanzu ukwiye mu kugabanya imbogamizi ziri mu nzira y'ireme ry'uburezi. Kuko dufite leta itwitaho nk'ubu ku kigo mbere umuyobozi ba mwaka ushize bubatse ibyumba 3 n'uyu munsi bubatse ibindi 3 bari kubyubaka birenda kurangira. Ndumvikane ko nubwo hari iyo mbogamizi y'ubucucike ariko ibisubizo birahari. Umwaka utaha cyangwa uzakurikiraho icyo kibazo gishobora kuba cyarabaye amateka. Gusa umubyeyi n'itorero bakomeje kugaragazwa nk'abafatanyabikorwa b'ingenzi mu kuzamura ireme ry'uburezi. Dr Karimba Jared umushumba wa Diocese Anglikani ya Shyogwe akangurira by'umwihariko ababyeyi kubaka ingo zitekanye zitanga umutuzo ku mwana, bagahora biyumvamo uruhare mu kunganira ikigo cy'ishuri mu nzira y'uburezi. Kuko hari ababyeyi benshi batekereza ko umwana agiye mu ishuri azarerwa na mwarimu gusa, ariko umwana agomba kugira indero avanye mu babyeyi. Ababyeyi bakamuha umuco nyarwanda, abana bakabimenya, baba bari abakristo bakabaha indangagaciro za gikirisitu. Uwo mwana nawe akaza yuzuye mwarimu akongeraho, uwo mwana uje agomba kwigishwa na mwarimu, mwarimu akamuha siyanse, umwana akiga imibare, akiga igifaransa, akiga icyongereza, ariko pasiteri nawe akaba ahari kugira ngo ahagarare ku ndangagaciro z'itorero. Kuko iyo siyanse yujujanyije n'indangagaciro z'itorero havamo umwana wuzuye. Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline wavuga ko leta ikomeje gushora ingengo y'imari mu gushyigikira uburezi, haba mu kubaka ibikorwa remezo, kugaburira abana ku mashuri no kwita ku mibereho y'abakora mu burezi by'umwihariko abarimu. Avuga ko abayobozi mu nzego z'uburezi bafite umukoro w'ingenzi ari wo gufatanya n'izindi nzego kugeza ku mubyeyi ubwe kugira ngo bunganire izi mbaraga za leta hagamijwe kugera ku ireme ry'uburezi ryifuzwa. Alex Namahoro, i Muhanga.
na dusoreje twa twateguriye ariko isambiri zuzuye ntuje kure turakugezaho nandi makuru mu buryo burambuye hamwe na ekipe yose yavaje kubagiza aya makuru turabashimiye ngende Gloria mukamabano imani barinde.